Hallelujah. Amen. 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 Murakoze cyane.
Imana igufashe. Dushimye Imana kuko Imana ituboneye umwanya mwiza, ikaba yaturamukijeho muri iki gitondo cya none kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Amen. Kandi nshimiye Imana nyine ko bandaritse ngo tuvuge ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana. Iyo ni amahirwe manini cyane kuko Imana yaturamukije amahoro twese, aho abantu bose bari mu myanya yabo bakaba bicaye aha ngaha, tukaba tugiye kumva ijambo ry'Imana ritugirira akamaro muri iki gihe cya none. Amen. Ibyo tukaba tubishimiye Imana, nkaba mbashimiye iteraniro ryose ryateraniye aha. Imana ibagasanire kandi Imana ibaheze umugisha kubw'ijambo ry'Imana tugiye kumva. Amen. Ishimwe cyane, twumvishe indirimbo nziza, kandi iyo ndirimbo nyine muri icyo gitabo niyo tugiye kuganira muri aya masaha makeya. Imana ituboneye ku ijambo ry'Imana, nkaba nshimiye kuyereka cyane kuko iyo ndirimbo ayiririmbye ni indirimbo nziza y'umugeni n'umukwe, aho bashoboraga gushima Imana, bahimbaza Imana, bavuga ubutumwa bw'ijambo ry'Imana, kuko Bibiliya itubwira ngo ijambo ry'Imana ni rizima, rigira imbaraga, rikagira ubugi buruta ubw'inkota. Amen. Iryo jambo ry'Imana dukwiriye kwiga mu gihe k'iki cya none duhagazemo muri uyu mwanya. Iyo turi imbere y'amaso y'Imana turanezerwa kuko tuba turi muri Kristo. Reka dusome ijambo ry'Imana hano mu gitabo cy'indirimbo nk'uko ayiririmbye, ni isura 2 n'umurongo wa 3. Twumve ijambo ry'Imana uko ritubwira, kandi turagenda dusoma buhoro buhoro gusa, kandi namwe muragenda mwumva. Iyo niyo ndirimbo tugiye kuririmba. Muri iyi ndirimbo ni nziza cyane kandi tugirira akamaro, indirimbo ya Salomo, muri iki gitabo cy'indirimbo ya Salomo. Imana ishimwe cyane. Amen. Kuko tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Twavuze ngo ni isura 2 n'umurongo wa 3. Bibiliya iratubwira ngo kumutapuwa mu biti byo mu ishyamba ni kumukunzi wanjye ameze mu bahungu. Iyo nicaye mu gicucu cye nzanezerwa. Amatunda ye yarandyoheye, yanjyanye mu nzu y'ibirori. Ibendera rye ryari hejuru yanjye ari urukundo. Ambembuza imbuto z'uruzabibu, andamirisha umutapuwa, kuko urukundo rw'Imana rwansabye. Ukuboko kw'ibumoso yarakunseguye, ngo naho ukuboko kw'iburyo yarakumbumbatishije. Amen. Imana idufashe. Amen. Usome ku isura ya 3, isura ni 3 ku murongo w'11. Iratubwira ijambo ry'Imana ngo yemwe mwa bakobwa b'i Siyoni, ngo nimusohoke mwitegereze umwami Salomo, ngo kuko afite ikamba yambitswe na nyina. Umunsi yashingirwaga, uwo ni wo munsi umutima we wanezerewe. Imana idufashe cyane. Amen. Iyo niyo tugiye kuvuga ijambo ry'Imana ritoya muri uyu mwanya, kandi turagenda tuyivugaho gusa, tugenda dutambuka, ariko ijambo ry'Imana ritubwira muri izi ndirimbo ya Salomo ibamo amajwi menshi cyane yogera kuri 5. Ariko twibanda kuri uyu mukobwa w'umushulami. Iwe ngo yahise kumenya Imana, amenya Imana. Abandi bakobwa bose nk'uko bavuze b'i Yerusalemu bari bariho. Salomo yari afite abagore 1000. Hari abo yari yarishakiye wenyine, abantu 700. Nabo yagiye azana abantu 300, bose baba 1000. Ararika aba bakobwa ngo abikorera abakobwa b'i Yerusalemu ngo bagende bazomurehereza uyu mukobwa w'umushulami, ngo azobe umugore wiwe. Bagenda kubwira uwo mukobwa w'umushulamu kuko akwiriye gushakwa n'umugabo witwa Salomo. Kandi Salomo yari umutunzi, mu bantu bari batunze niwo wa mbere ku isi yose. Ariko ngo bashitse baramubwira batukwiriye gushakwa na Salomo, kandi bamwereka uburanga bwa Salomo, bamwereka Salomo ko ameze n'uko ateye. Barebaga imisaya ya Salomo yari myiza, bamumanukanye hose akagera ku birenge byiwe byari byiza.
byose baramumanukana bamubwira ubwiza afite, bamubwira imbaraga afite, bamubwira ubutwara afite, bamubwira ibintu byose afite, bamubwira amazahabu, ibintu byose barabimubwira, bamubwira n'ibitanda byo kuryamaho n'intebe baza bicaraho. Bati none wa mukobwa ukwiriye gushakwa n'umugabo witwa Salomo, uwo niwe ukwiriye kukujyana. Wa mukobwa nawe yaravuze ngo jewe mfite uwo nahisemo. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Arababwira ngo jewe mfite uwo nahisemo. Ngo ariko mwebwe abakobwa b'i Yerusalemu ngo se ntimusohoka ngo mwitegereze Salomo, ngo kuko yambitswe ikamba ngo umunsi yashingirwa niwo munsi umutima we wanezerewe. Amen. Ati none jewe uwo nahisemo ni ukumenya Yesu. Yesu ashimwe. Imana idufashe cyane. Amen. N'ijambo ry'Imana ryereka yaravuze ngo nk'akarungu mu mahwa ngo niko umukunzi wanjye ameze mu bakobwa. Avuga iyo karungu nyine izikurira mu mahwa kandi igakura amahwa haya y'isonga ariko ikagororoka ikera imbuto nziza. Yego. Abana twaragendaga twayisanga tugacamwo, twamara gucamo akabuto kayo tukakanyunyuza kararyohaga. Yego. Kakaryoha kagiraga uburyohe buryoha, ugasanga turiko turakamarana turanda tugaca twese. Yego. Nanone wareba munsi yayo wakuramo inege, ukabaza agati k'umugano, ukagashiramo amazi ukanega, mwese abana mukama mwicara ku ruhu kahaye kabyina gusa. Amen. Uko iyo mbuto nuko yari imeze. Abantu bakayinezererwa n'abana bakanezerwa bakishima. Niyo ijambo ry'Imana ngo kakarungu mu mahwa ngo niko umukunzi wanjye ameze mu bakobwa. Amen. Twasomye ijambo ritubwira ngo nk'umutapuwa mu biti byo mu ishyamba niko umukunzi wanjye ameze mu bahungu. Amen. Kandi ngo iyo nicaraga mu gicucu cye ngo nzanezerwa. Amatunda yarandyoheye, yanjanye mu nzu y'ibirori, ibendera rye ryari hejuru yanjye arirwo rukundo. Ampembuza imbuto z'uruzabibu ngo andamirisha umutapuwa kuko urukundo rw'Imana rwasabye. Amen. Imana ishimwe. Amen. Ngo naho ukuboko kw'ibumoso yarakunseguye, ngo kandi ukuboko kw'iburyo kwaramfumbase. Avuga urwo rukundo rw'Imana. Duhagarare mu mbaraga tumenye uwo twahisemo. Nimba twarahise Kristo uwo niwe dukwiriye kwicaramo. Amen. Niko mwanditse igitabo Yohana yabwira abigishwa be, arababwira ngo nje ndi umuzabibu w'ukuri, ngo kandi data niwe nyirawohingira. Ishami ryose ritera imbuto ngo azarikuraho, ngo iryera imbuto ryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. Amen. Ngo none se mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye, ngo muje muguma muri je naje ngume muri mwe. Ngo kuko ishami ubwaryo ritabasha kwera imbuto ritari ku muzabibu, ngo niko namwe mutabibasha nimutaguma muri je. Amen. Aho dukwiriye kwicara ni muri Kristo. Uwo niwe dukwiriye kugumamo, ntukwiriye kumusohokamo. Wicare muri Kristo niho azagusanga. Imana idufashe cyane. Amen. Niyo yavuze ngo umutapuwa mu biti byo mu ishyamba niko umukunzi wanjye ameze, ngo iyo nicaye mu gicucu cye. Imana idufashe. Amen. Ngo nzanezerwa cyane, nganezerwa. Imana idufashe cyane. Amen. Urukundo baramubwira batese wa mukunzi wa mukobwa we nawe kurinda atwa mu bagore, ati uwo mukunzi wawe arusha abandi iki? Ati gituma uzutwihanangiriza uti uwo mukunzi wawe arusha abandi iki? Yaravuze hano ku isura, iya sura 2 n'umurongo wa 8 yatubwira ngo umukunzi wanjye njyewe arera. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Uwo niwo dukwiriye gukunda, uwo niwo dukwiriye kwizera.
aravuga ngo ijwi ry'umukunzi wanje riraje risimbagurika mu mpinga z'imisozi miremire, ngo risimbagurika ku misozi, ngo umukunzi wanje ameze nk'isirabo cyangwa umucanzogera w'impara, Amen. ngo mpagaze inyuma y'inkika ndebera mu madirisha, ngo agaragara hagati y'imbariro, ngo umukunzi wanje atangira kuvuga, ngo arambwira ngo haguruka tujane mukunzi wanje, ngo ritumba rirashize, ngo rimaze gucika ku isi, ngo uburavyo bugiye kurabya, Amen. kandi igihe cyo kujwigira kw'inyoni kurageze, Yego. ngo kandi ijwi ry'imvungura ryumvikanye mu gihugu cyacu, Amen. ngo umutini weza imbuto z'umwimambere, ngo inzabibu zirarabije, ngo impumuro iratanye, haguruka mukunzi wanje we, ngo ni inuma yanje iri mu bitutu by'urutare, Yesu ashimwe. ngo no mu bishumiko by'ibihanamanga, ngo reka ndebe mu maso yawe, ngo numve ijwi ryawe ryiza, Amen. ngo ijwi ryawe ari ryiza, ngo kandi uburanga bwawe bukaba buhebuje. Imana idufashe. Amen. Amen. ngo bumvaga babwira ubwiza bwa Kristo, kuko bari baramubwiye Salomo yari atunganye kandi yari umuntu mwiza, agiye gusubira bakavuga ngo umukunzi wanjye. Imana idufashe cyane. Amen. Iyo turi mu ijambo ry'Imana ni ukumenya uwo turi we, umukunzi wacu wadukunze Yego. akatwitangira. Nicyo cyatumye Pawulo avuga ngo nabambanywe na Kristo ariko ndiho inyamara sinjye uriho, ngo ahubwo ni Kristo uri muri nje. Imana idufashe cyane. Amen. Ibyo nkora byose ndi mu mubiri mbikoreshwa nizeye Kristo, ngo umwana w'Imana wanitangiye kandi akanshungura. Yego. Imana idufashe cyane. Amen. Aravuga ngo kumutakuwa mu biti byo mu ishyamba niko umukunzi wanjye ameze mu bahungu. Amen. Ubu nicaye mu gicucu gusa ni ukunezerwa nkishima. Imana idufashe cyane. Amen. Iyo dusomye isura ya 5 n'umurongo w'9 muri iyo ndirimbo ya Salomo, Yego. baramubaza bati ese uwo mukunzi wawe arusha abandi iki? Ngo yewe wa mukobwa kuri indatwa mu bagore, ngo umukunzi wawe arusha abandi iki? ngo gituma uzi twihanangiriza dutyo, uwo mukunzi arusha abandi iki? Arababwira ngo umukunzi wanjye njyewe rero, Amen. wakeye mu maso, ngo ni inyamibwa iruta ibihumbi inzovu, Imana ishimwe. ngo umutwe we ni nk'izahabu nziza cyane, kandi umusatsi urasivye urirabura nk'ubwoya bw'injugu, ngo amaso yarasa n'inyana iri ku migezi yuhagizwe amata kandi iteye neza, imisaya irarambutse nk'akarima k'imibavu nk'imikindi itwikirijwe n'uburabyo buhumura neza. Amen. Inyuma y'umutonyanga nk'uko kwishangiri yagira, Yego. ibiganza bye bimeze nk'impeta z'izahabu ngo zashizwe tarushishi, Amen. umubyimba ngo umeze nk'ihembe ry'inzovu ribajije, ngo ryashizwe mu tubuyengesi twa Sofiri, Ko ni ukuri. ngo amaguru yarasa n'inkingi za marimari zashizwe mu dutebe tw'izahabu nziza. Yesu ashimwe. Aravuga ngo uko ameze ni nka Lebanoni, ni mwiza nk'imyerezi, imvugo iranezeza, Amen. ngo ni ukuri ni mwiza bihebuje, Yego. ngo niwe mukunzi wanjye kandi niwe nshuti yanjye, Amen. ngo yemwe mwa bakobwa b'i Yerusalemu. Imana idufashe. Amen. Amen. uko niko yamubonye afite ubwiza bw'Imana, kandi Imana yiyerekaga uyu mukobwa, yari umukobwa ukiri muto agifite umusatsi mwiza, niko Imana iza yiyereka umuntu. Imana idufashe cyane. Amen. ati umukunzi wanjye arera akeye mu maso n'inyamibwa iruta ibihumbi inzovu, Amen. umutwe we ni nk'izahabu nziza cyane kandi umusatsi urasivye urirabura nk'ubwoya bw'injugu, abona ngo bwirabura cyane nk'ubwoya bw'injugu. Imana idufashe. Yohana nawe agiye kuzandika hano, iyo dusoma mu gitabo cy'ibyahishuwe Yohana igihe yari mu magerageza akomeye bahaye bamuha ijambo ry'Imana, niho yashoboye kuvuga isura ya 1 n'umurongo w'9,
ngo jewe Yohana dusangiye amakuba n'ubwami no kwihangana ngo biri muri Kristo Yesu ngo nari ku kigwa cyitwa Patimo bampura ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu ngo ariko ku munsi w'umwami wacu narindi mu mwuka numanye ijwi risa n'iry'impanda rimbwira ngo icyo ubona ucyandike gucorereza amatorero arindwi ari muri Efeso Amen. Isumurina na Peregamu na Toateya na Saride na Filadelfiya na Laodikiya. Amen. Yohana rero ngo agiye ngo mpindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nawe. Imana ishimwe. Amen. Mpindukizwa kureba ijwi ryavuganaga nawe. Imana ishimwe cyane. Amen. N'urya twavuze ngo umukunzi wanje arera akeye mu maso y'inyamibwa iruta ibihumbi inzovu. Ngo umutwe we ni izahabu nziza kandi umusatsi uratsibye urirabura nk'ubwoya bw'incurucu. Ariko Yohana avuga ngo mpindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza by'izahabu birindwi. Kandi hagati y'ibyo bitereko mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igishura kandi yari afite umushumi w'izahabu mu gituza. Amen. Umutwe we n'umusatsi we byiraga nk'ubwoya bw'intama bwera nka shenike. Ngo amaso yasaga n'ibirimi by'umuriro. Imana idufashe cyane. Amen. Ngo niko yashoboye kumubona abona nawe ngo umutwe we ngo wera nk'uko kubwoya bw'intama bwera nka shenike. Uyu mukobwa we yamubonye ubwo umusatsi we umeze nk'ubwoya bw'incucu bwiza cyane bumeze neza. Yari akiri umusore na Yohana nawe yari ageze mu zabukuru. Imana idufashe cyane. Amen. Kandi yari afite icyubahiro cyiza. Yohana Imana irumwiyereka ngo mpindukirwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye mpindukiye ngo ibitereko by'amatabaza hagati y'ibyo ngo usa n'umwana w'umuntu. Amen. Yambaye igishura kandi yari afite umushumi w'izahabu mu gituza. Umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwoya bw'intama bwera nka sheregi. Imana idufashe cyane. Ahimbazwe. Nka sheregi. Amaso ye ngo yasaga n'ibirimi by'umuriro. Ibirenge bye byasaga n'umuringa w'umuteko utunganijwe mu ruganda. Ijwi rye ngo ryasaga n'iry'amazi menshi asuma. Mu kuboko kw'iburyo yari afite inyenyeri indwi. Mu kanwa ke havamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi. Ati mubonye ryo mwikubita imbere nk'upfuye ndambika ukuboko kw'iburyo. Arambwira ati witinya ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka. Ati kandi ati cyakora nari narapfuye atariko none muraho iteka ryose. Kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Yesu ashimwe. Imana idufashe cyane. Amen. Amen. Yesu yatugiriye neza. Uwo niwe ufite ububasha, uwo niwe ufite imbaraga, uwo niwe ufite ubutware bukomeye cyane. Nubwo twanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ariko ntitutinya ikibi cyose kuko turi kumwe n'Imana. Amen. Abari Yesu bari kumwe n'Imana ntibaza batinya. Baba bari kumwe n'imbaraga z'Imana. Yumva iryo jwi, ijwi ryiza ryamubaho, ijwi ryashoboraga guhinda. Imana idufashe cyane. Amen. Ni ijambo ry'Imana twasomye ngo k'umutapuwa mu biti byo mu ishyamba niko umukunzi wanjye ameze mu bakuru. Ariko iyo nicaye mu gicucu cye gusa ngo nza numva nezerewe. Iyo twicaye muri Kristo nibwo buturo bwacu dukwiriye kwicaramo. Aravuga ngo ijwi ry'umukunzi wanjye ngo riraje rihaye risimbagurika mu mpinga z'imisozi miremire. Ngo ni ikisirabo cyangwa umucanzogera w'impaka. Ngo dore mpagaze inyuma y'inkika ariko aza ndebera mu madirisha agaragara hagati y'imbariro. Umukunzi wanjye atangira kuvuga arambwira ngo haguruka mukunzi wanjye tujane. Ngo dore itungo rirashize. Yesu ashimwe. Imana ishimwe cyane. Amen. Yesu azagaruka aze kutujana mu bwiza bwe. Tuzaja mu rukundo rwa Kristo niko ijambo ry'Imana ngo nimurebe urukundo ruhebuje. Ngo data wa twese yadukunze ngo byatumye twitwa abana b'Imana kandi ngo niko turi. Ngo nico gituma abisi batayimenya kuko batayimenya. Ngo bakumva turi abana b'Imana. Ngo ariko uko tuzomera ntikurerekanwa. Ucyakora icyo nzi Yesu niyerekanwa tuzasa nawe. Tuzareba Yesu. Yaravuze ijambo ry'Imana ngo reka mbafuhire ifu
ngo nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo ngo mubashingiye mumeze nk'umwari mwiza utunganye. Amen. Imana ishimwe. Amen. Muri Petero avuga ngo mutahiza naboneka muzahabwa ikamba ry'ubugingo ngo iry'Imana yasezeranije abayikunda. Yesu ashimwe. Dutegereze Yesu gusa, tube mu marembo y'Imana, twibuke Yesu kuko Yesu azaza kutujana. Aravuga ngo tunezerwe tuzatwishima ngo tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye ngo kandi umuntu akaba yiteguye ngo ahawe kwambara umwenda mwiza w'igitare ngo ariyo mirimo yo gukiranuka kw'abera. Aravuga ngo ayo magambo n'ay'ukuri kw'Imana. Yesu ashimwe. Imana ishimwe. Amen. tuza tunezerwa twishime. Niho Yohana yashoboye kuvuga ngo nabonye ijuru rikinguye ngo ngiye kubona muri ifarashi y'umweru uhetswe n'iyo kwizerwa kandi n'iy'ukuri ngo niyo izaba ije guca imanza zitabera ikarwana intambara zikwiriye. Imana ishimwe. Amen. ngo amubonye ntyo Imana ishimwe cyane. Amen. Ijambo ry'Imana ni ukwezwa n'amaraso ya Yesu niyo azatweza, niyo azashobora kutweza tukazaja imbere y'amaso y'Imana. Dutekereze Yesu mu gihe nk'iki. Niko yavuze ngo mbona ijuru rikinguye ngo ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru ihetswe n'iyo kwizera ngo kandi n'ukuri n'icyo guca imanza zitabera tukarwana intambara zikwiriye. Yambaye imyenda yinishijwe amaraso kandi yitwa Jambo w'Imana. Ingabo zo mu ijuru ziramukurikira ngo zihetswe n'amafarashi y'imyeru ngo zambaye imyenda yera y'ibitare byiza. Imana idufashe cyane. Yesu azatujana imbere y'amaso y'Imana, tuzabana na Yesu, tuzanezerwa turi kumwe na Kristo. Imana idufashe kandi duhagarare mu ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo kumutapuwa mu biti byo mu ishyamba ni kumukunzi wanjye ameze ngo nicaye mu gicucu cye nzanezerwa. Amatungo yarandyoheye yanjyanye mu nzu y'ibirori, ibendera ryanjye ryari hejuru yanjye ari mu rukundo mbimbuza imbuto z'uruzabibu azandamirisha umutapuwa ngo kuko rw'Imana rwansabye ngo ukuboko kw'iburyo kw'ibumoso yarakumfumbati yarakunsubiye ngo naho ukuboko kw'iburyo ngo kwaramfumbase. Imana idufashe turi mu kuboko kw'Imana. Nta muntu watuvuvunura mu kuboko kw'Imana ngo kuko data utabose. Imana ishimwe kandi Imana tugasanire kuri iri jambo rizariba mu bugingo bwacu. Tumenye kuko Yesu Kristo azagaruka, tuzabana na Yesu mu bwami bwo mu ijuru. Ngaho ijambo ry'Imana ribane natwe mu izina rya Yesu. Amen.